akantu gato cyane karakwicisha ku bintu urengana mane ubushize bajya kundeko nari mfite umwavoka wibuka ko nta covid yari iriho nari karagaga narakominikaga kandi hari hari n'ikizere ko nari ngiye no mu kazi byaragaragaraga ko nuwagera gute nzavamo ninsoka mite mwishyura amafaranga nyine barikaraze barabimfashamo bavandimwe n'iki umwavoka n'iki ariko uyu munsi ntavoka kandi 1500 byo guhereza umwavoka ari amafaranga menshi papa ako 1500 n'ahantu biba bihwaniye n'imyaka 15 ujya kumva umushinja cyari kugusabira ku bintu utazi ngo mu mufunga imyaka 15 ibaze wala ibyo bintu niyo uhuye ariko uzabaze yenda ikiswa nta muntu koko uzi wageze iwawa uzamubaze ati hari umuntu yamani yavunye sabibaho ndi kukubwira ngo no gutuka umuntu ngo wagicucuwe ibyo ni inzozi wowe uzamubaze ati hari ikintu cyaberi wawa bukira kitamenyekanye ikintu akantu tu simplum urugero rutoya nkuko koko hari abaye abastafu abaye abarimu birashoboka yuko urusenda rw'akabanga my friend rushobora kuva hehe nko mu hari abarimu baba hari abo bita ibivera ni abanyeshuri bafata bakajya kubakorera nyine tu enda babatekera abafurira nk'uko bavuga ngo abakozi bo mu rugo oranya mu banyeshuri birashoboka ko urusenda rwava mu kivera yenda wari urangije kuko ni ukwezi kumwe mugahita munanguka mugahinduranya abandi bakajya kuko iwe ntushobora guheza ngo ubeho wishimye icyumweru ukwezi ntibibaho iyo ugiye mu kivera ni ukwezi kumwe uhita unanguka ugaruka muri section ukajyanayo yundi kuko iyo ugiye mu kivera uburyo amavuta uburyo ibiryo bya ba bose ntabwo ubumeze niba ukoreye umucaka nta gitendo na kimwe uba ukora uvayo unabyibushye umeze gutyo waragaze ugahita usubira hehe muri section ukajya gukora mucaka ukajya gutigita nk'abandi ntabwo nigeze njya mu kivera ariko nabayeho umwarapi ibyo rero by'ubwarapi banshinja abarapi ni abashinzwe iki nk'uko bavuga nk'abapolisi ni ugufata abantu bakoze ibyaha mukabashyikiriza abayobozi uri kumva umwarapi nawe uba ukwezi kumwe ko agahezo kose ni icyumweru kimwe ko iyo ugiye mu gahezo hari ibintu nyine abandi bakora wowe biba bitakugeraho nk'umuyobozi nyine ariko ni ukwezi kumwe mugahita munanguka akajya abandi so rero nongeye kuguha urugero rw'urusenda rushobora kuva mu kivera umva muba murya ibigori gusa umwaka wose ugashira amaniga urwo rusenda rwava mu kivera rukaza yenda umpeta karubahaho wenda urumva yaravuye mu kivera baranangutse ejo ariko yakoyemo nk'agasenda bagati nzajya nkarya ku bigori wakora mu myaka yo kumva bimeze neza ukamwira ati nanjye mpaho urwo rusenda uwo munsi ejo mu gitondo ujya kumva bari guhamagara amazina kanaka foroningari noneho nanjye najya kumva nkumva barampamagaye nabona nka batatu cyangwa bane masanze ugahita umenya icyo muziranyeho nibwo butaka nabonye bubaho ukuri hariya ikintu wiga iyo uvuyeyo wiga kuba selfish ikintu cya kindi bya bindi bitabaho hahandi ukora ikintu nawe ugasigara wibaza ati si uko iki kintu sinkivuga nta muntu mwagikoranye kuko gukorana ikintu n'umuntu ibyo ngibyo byo ibyo ni ibintu nzi ko iyo ukoranye ikintu n'umuntu icyo ngicyo kiba kiyandagaye kiba kiri ahagaragara ku isi yose ikintu cyonyine gishobora kuba ibanga ni ikintu warose ndakubwiye ngo uba uri wenyine mu ishyamba ugakora ikintu noneho yuriyo mugeze barakubwira ati n'ibiti byaha biravuga none ni gute wavuna umuntu noneho akavunika ubwato bwahaguruka ubwato bwa marine ndakubwiye noneho reka nkwe n'urugero rutoya urwo rusenda si ureba ko utaruriyeho kugira ibyago ukumva ko rwahumuye mbese ukaba wabimenye kuba byonyine wabimenye ko hari ibintu bijya mbere nawe ugomba gushya ubundi ukirwumva nka gutyo ugomba gushyira ibintu kiri hasi ubwaka kugira ngo ugomba hatazagira n'uvuga ati na kana karabyumvishe none ngo waruriye yego ko birashoboka ko umuntu yanagukanga akagukanga akakubwira ati mwana mfite itabi urumva hariya mwagiye kuki situwasiyo iri ku isi yose iwawe hajya abantu b'ibiyobyabwenge urumva ikintu cyitwa ibiyobyabwenge ni ukukirwanya bivuye imuzi ibaze rero kumva ngo hari isigara itabi umuntu ashobora kuza akagukanga ngo akavuga ati mwana ko mfite itabi ubwo uzi ucyumva nk'iryo jambo nshobora guhita niruka nk'ahantu wangaruriye utari warangiza no kubivuga ukivuga ngo ita ntabwo binayumva ntabwo nageze hehe yavuze itaka mvugaga itaka ntabwo yavugaga itabi kuko
uko ibyo bintu kubimenya ubundi reka nkubwize ukuri hari ibintu menya ukicuza icyatumye ubimenya hari ibintu none ibyo bintu rero ibyo bintu uba wumva ari story ariko reka nkubwire bro hari ahantu ugera ku isi urumva ku izina ry'Imana ugahita uvuga ati hano hantu ntago Imana ihaze ndagatora mama ukareba ukuntu Imana ishobora gutuma ibyo bintu biba mara ukavuga se bino bintu bibaho kandi Imana ikabireka bikaba urumva bikanarangira ibyo ngibyo se uri kubicamo ndeka nkubwiza ukuri rero sa wala yugeze hari ya boro uri kumva iminsi itatu ya mbere uba uri kubona imperuka ikintu kigusetsa n'ikintu kigushyiramo kuraje nuko nwo bumeze gutya woni mona noze ewana no ukaje kubona nk'igipeti yenda muziranye nko mu myanda y'ikigali cyambuye umupira w'icyatsi urumva cyo cyabaye intore kavuga cyo koze kabisa ariko man urabimenyera wowe ikintu usiga rusenga usaba mana uzamfashe mvi hano hantu amahoro ntavunitse kuko hari impamvu nyinshi zatuma uvunika kuko kuvoma kwaho ubwabyo kugira gute ni mu mataza ni mu ki aksida birashoboka ko wanaroha mama ni wagwa no mu kivu usenga uvuga ati mana uzamfashe mvi hano hantu amahoro narabisenze imana irabimfasha koko mava amahoro ariko ikintu nibaza nakoreye imana kubera iki bintu binari ngiye biri kubishyiraho kwere nyuma y'igihe cyose gishize nyuma y'ibyo naboneye yo byose hashize n'igihe kinini cyane biba urumva nyuma y'ibyo nabonye byose imana ikabimfasha nkabicika nkabivamo nkataha i Kigali mu Rwanda ndi kureba nkibaza nti kubera iki mana nyagasani kiriya kirwa kibayeho n'ibyakibereho byose ari ngiyewe biri kugarukaho akaba ari ngiyewe ugomba kubyikorera ku mutwe none nta n'ikintu nakoze atari kuvuga ati wena narabikoze none reka byose binyitirirwe ariko se kuki nta n'ikintu nakoze ku izina ry'Imana ibyo ngibyo buri muntu wese yabirahira kuko ari n'uwabyita amatakira ngoyi ariko ushyize no mu nyurabwenge wakibaza ni gute ahantu udashobora guhisha ikintu na kimwe wamara amezi arindwi umuntu yaravunitse ubwato bwa marine bukaka bukajya kumuvuza bukongera bukamugarura ese uwo muntu ntabwo yigeze avuga icyamuvunnye ese bwo ntabwo yigeze amvuga kuko njyewe simbizi ibyo byabaye ko nta n'ubwo muzi ariko nimba yaravuwe yaragiye osima byabereye igisenyi bivuze ko ubwato bwaratse neza ubwato bwatse atababwiye icyamuvunnye ubwo se yababwiye ko ari njyewe kweri barampereza ubwo se ko hari abandi bageraga akaba yakubita nk'umuntu gutya akamuvuna ribu ikaza ikamutwara ibyo ngibyo byagiye biba twese turiyo harabo ribu zagiye zitwara kubera iki njyewe kweri anyway reka tubiharire imana wenda niyo nkuru gusa ikintu nakubwira mana ibyo nibyo bintu ngiye bituma nashyira ebana ameze neza tu ni ukuvuga ngo ubwabyo n'ibintu byose mba mpanga n'ibintu mba ngira gute ntekereza ubwabyo ko nta n'umwavoka mfite ebana natekereza nakibaza nkasigara mbiyemo mbitura imana gusa kandi buriya ntabwo ibintu wabitura imana mana imana irakwihorera imana se yihoreye banga bisa nkaho nyema mbona yaranyibagiwe mana cyangwa se yaranyihoreye tunagwa yanyibagirwa ariko iranakwihorera buze ni ngenge nyine yaba yihoreye buze imana ishobora kureka umwana w'imyaka itatu umuginga akamukubita umupanga urabona none ngewe n'ibyaha nakoze n'inkango n'ikimayuga n'imihanda n'ibikoresho ibintu byose urabona umwanda nigaragwe mu ni mwinshi hari impamvu miliyoni imana itamereza uri kumva imana idashobora guhereza umwana w'imyaka itatu se so rero ewana njye nagaruka inyuma nareba ko nta mpamvu nyimwe ubu se noneho nzakora ibikoryo vasi noneho ngishene y'ibintu nakoze cyangwa ntuzempo we nzagishene ngo nahonye imana tusemporoma kugira ngo nzajye mvuga ati oya ariko mbo reka tubiture imana tuvuge tuti wenda reka turebe ko hari ikizabikoraho wenda njyewe akenshi imana igikunda kunabara ku munota wa nyuma ariko ubu ngubu aho tuvuganira hano mani ngiye ngomba kwitabura ikike ejo bundi tu ariko nzajyayo mani n'ubundi ntabwo bigeze bambura n'ubundi inshuro zose bagiye bamagana nagiye njyayo ati mutura imana ubutabera butandukanye n'ukuri bro ubutabera bubogamira uruhande rw'urusha undi bimenyetso ntabwo ukuri rero n'ubutabera biratandukanye byumvore niwe waririmbye indirimbo ayita ukuri avugamo ngo
ngo wumvu mu nahari hosa shaka ko bose bamubwira ukuri kandi we nta wajya kubwira cha ukuri.